Neiwano, Tom This is the Nobles. I'm the future man. The Nobles. Ubutwari, umuhate, kwamamara, gukora cyane, gutera imbere, burya byose ngo ni ibintu biba bikenewe ku muntu kugira ngo abe uko ari kuri ubu ngubu. The Nobles Rwanda TV Online, TV Showbiz Entertainment, nk'ibisanzwe urasuhuzwa nanjye Kibaruma Kimomo Kibamba nk'ibisanzwe. The Nobles Rwanda TV, nyuma y'urukundo rwinshi mudahwema kutugaragariza, ari narwo rudutera umuhate wo kubategurira byinshi byiza kandi bibanezeza. Nkurikira kandi nanjye nkurarikire gukora share na subscribe. Uyu munsi kandi naguteguriye byinshi birenze ku musitari, umuhanzi w'akataraboneka. Ni umusore ukiri muto kuri metero 1 na santimetero 65 gusa. Umwe muzi mu muziki nyarwanda nta wundi ni Umwami Tomutoni. Ngayo nguko rero, menya byinshi ku basitari ukunda kandi kuri Tomutoni, ari nako unakora subscribe, unaduhe comment cyangwa se igitekerezo ku wundi musitari ushaka kumenyaho byinshi birenze, nawe tuzamugutegurira. Amazina ye amwe yiswe n'ababyeyi, amwe amutambukana gitwari, amwe atuma amenyekana aho ari hose, nta yandi ni Tuyishimire Theophile, mukaba mumuzi mu muziki, mumuzi nka Umwami Tomutoni, Kimomo, Bigwi n'andi menshi cyane. Nuko rero ababyeyi bati: "Vayo uvuke kandi ususurutse isi, uyitaramire." Niko Ntizisigwa Evode na Nikuze Venanda bavuze bati 1996, tariki 4 z'ukwa 10, wa mwaka we bera isi uw'amateka, wa tariki we bera isi y'amateka, Tomutoni asesekarisi mu bazima kandi nawe ari muzima. Uyu Tomutoni avukana n'abana batatu cyangwa se abavandimwe batatu, bitangaje gusa ko ari abahungu batagira umukobwa n'umwe. Aba bana kandi Tomutoni akaba barimo ari uwa kabiri. Tomutoni kandi mu gususuruka, mu guseruka no mu kujijuka, mu kujijukira mu mashuri, amashuri yabanza yahise kuri Ecole Primaire de Kirambo kuva P1 kugeza P5, P6 ayikomereza kuri GS Jean de Lamene, ari naho yigiye icyiciro rusange tronc commun, ari nako yavuze ati: "Sinatuza ntayarangije." Akomereza muri Ecole Technique de Karuganda, ETK, ari naho yasoreje ayo yisumbuye. Bwa mbere na mbere Tomutoni yataramiye abantu ubwo yigaga muri P5, kuko yavutse yiyumva mu muziki. Ubusanzwe Tomutoni abarizwa muri The Nobles Group cyangwa se itsinda ry'umuziki. Iri tsinda rikaba rigizwe n'abantu babiri, ari bo Neyewani wumva na Tomutoni uvugwaho. Kuri ubu Tomutoni muri The Nobles bamaze kugera kuri byinshi cyane, kuko bafite televiziyo yabo yigenga, bakaba bafite indirimbo nyinshi zitandukanye nk'Umwiza Araje, Ni Wowe, Icyamukaba Uwanjye n'izindi nyinshi cyane. Ni byinshi twagakwiye kuvuga kuri Tomutoni, ku buzima bwe bwihariye, ariko nyemerera uyu munsi duhinire mu muziki gusa. Indirimbo zuzishaka wazisanga kuri YouTube no ku maradiyo atandukanye, by'umwihariko The Nobles Rwanda TV and Radio. Nyemerera nkushimire Kibaruma Kimomo Kibamba, njye ugukunda cyane. Like na subscribe ntubyibagirwe. Bana.